Hello, my friends. James Kawanduna, any one of the known inkomenyereye rwose. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku magambo cyangwa se ku byagaragaye kuri post y'umuhungu wa Museveni, ni Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Ubwo umuhungu we turi kuvuga hano ni umuhungu we umwe rukumbi, General Muhoozi Kainerugaba. General Muhoozi Kainerugaba ni umuhungu wa Perezida wa Uganda, waje no guhishurira abantu rwose ko ataziyamamariza kuyobora iki gihugu cya Uganda, ahubwo ashyigikiye se umubyara ari nawe usanzwe ayobora iki gihugu cya Uganda. Uyu musaza Yoweri Kaguta Museveni yatangiye kuyobora Uganda mu mwaka w'1986 hari mu kwezi kwa mbere. Iki gihe yari amaze guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote, niba nibuka neza, niko amateka atubwira. Ni umusaza rero utari muto, dore ko yavutse mu mwaka w'1944, avukira ahantu hitwa Imbarara muri Uganda. Yabyawe n'undi musaza w'umuhinzi muri ako gace k'iwabo, ari naho yaje no gutangira amashuri. Ubwo Museveni yinavuka mu muryango w'undi w'abahinzi n'aborozi buriya, ni nayo mpamvu mubona kundi nka cyane, iyo nta kazi kenshi afite rwose ajya gusura amatungo ye. Agiye afite inka, inzuri, ahantu henshi hatandukanye muri kiriya gihugu cya Uganda. Umuryango we wabo wari abakristu by'umwihariko b'abangirikan, dore ko yaje no kwiga amashuri y'abanza mu bigo by'abihayimana. Ayisumbuyeyo nusoma neza yiganye na Perezida Kagame na Fred Gisa Rwigema muri Ntare High School. Abagabo batatu ubundi ubaze neza cyangwa iyo usomye amateka usanga bafite izingiro ry'amateka y'ibihugu, byaba y'ibihugu bibiri, Uganda na Tanzania, ndetse na ko Uganda, u Rwanda na Uganda, ariko na Tanzania nayizamo kuko bigize no kurwana no muri Tanzania mbere gato y'uko urugamba rwo kubohora u Rwanda rutangira. Museveni mu bihe byari binagoye yaje no kwiga kaminuza, buriya yaje gukomeza kaminuza i Dar es Salaam, aho yize ibya political science and economics, kuvuga yize ubumenyi kuri politike n'ubukungu. Icyo gihe rero ubwo yigaga ayo masomo yiganaga n'ubundi n'abandi birabura benshi bo kuri uno mugabane wa Afurika, yaje kuyobora umutwe umwe washakaga impinduramatwara ku bihugu bya hano muri Afurika. Yego, ariko Uganda ikaba nayo yari ifite ibibazo bya politiki. Ni ukuvuga ngo Museveni nubwo yigaga ariko umutima we wari uri muri Uganda, nicyo cyamuhaye motivasiyo rero yo gushinga igihuriro. Yari nka club niko twabyita muri kaminuza z'ubugubu cyangwa n'amasegonderi. Ibi rero byamuteye imbaraga cyane, amaze kubona ko Uganda ifite ibibazo bya politiki akangari rwose. Byari byinshi cyane, dore ko hatari hashize nk'imyaka ingahe, ariko yari imaze nk'imyaka nka 20, Uganda yari imaze kuyoborwa n'abaperezida 8. Mu gihe mu gihugu cy'abaturanyi nka Tanzania bo bari bamaze kuyoborwa n'umuperezida umwe ari wimuzehe rwose, Julius Mwalimu, waje kuvaho kandi akavaho neza. Yego, nawe amateka ye twaje kuyagarukaho mu manuka hasi mu biganiro bindi twakoze, uraza kubibona
aho twavuze kuri mwarimu Julius Nyerere uburyo yagiyeho nawe bimutunguye uburyo yakoresheje uburyo bwa gikomunisme nyamara amahanga akamugora ariko we akaba yarabikoreraga cyane cyane kugira ngo yunge Tanzania nayo yasaga n'irimo ibice byinshi n'amoko atandukanye bikaza no kumuhira Museveni rero tumugarutseho iki gihe amaze kubona ibyo bibazo byari biri muri kino gihugu cya Uganda yaje gushinga umutwe witwaje intwaro witwa NRA cyangwa National Resistance Army yaje kurwanya umugabo witwa Milton Obote niyo yaje kumukuraho Museveni bari umusimbura ariko ikaba ari nayo yari yaramushyizeho nanone yambuye ubutegetsi Idi Amin Dada kuva ubwo Museveni yaje kuyobora Uganda kugeza na magingo ya yubaze neza usanga Museveni amaze imyaka 38 ku butegetsi yicaye ku ntebe y'ubutegetsi mu gihugu cya Uganda imyaka itari mike ya nshuti yanjye ubu rero umuhungu we akaba ari nawe umwe rukumbi rwose General Muhoozi Kainerugaba we uyu yabonye izuba mu mwaka w'1974 ni ukuvuga Museveni uyu mwaka wa 2024 yujuje imyaka 80 umuhungu we yujuje imyaka 50 yego 50 uyu muhungu we yavutse ku itariki ya 24 mu kwezi kwa mata muri uwo mwaka w'1974 yaje kwinjira igisirikare cya Uganda mu mwaka w'1999 ubu imyaka 25 ishize ikaba yarasanze rwose afite ipeti rya generali muri iki gihugu cya Uganda n'umuhungu ujya inama na simubyara uyu yuweka guta Museveni aho amahora impande ndetse akaba n'umujyanama we mu bya gisirikare ikirenze ibyo ariko mwibuke ko ari n'ubundi ari we mugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cya Uganda mu by'ukuri nta hantu na hamwe muze Yoweri Kaguta Museveni aragaragara avuga ko ashaka kwiyamamariza indi manda ariko icyaje gutungurana nuko uyu muhungu we General Muhoozi Kainerugaba yaje gutungurana ndetse n'abanyayuganda baza gutungurwa uyu mugabo avuga ko ashyigikiye umubyeyi we mu gihe ku rundi ruhande rubanda rwose birirwa baririmba General Muhoozi Kainerugaba bamusaba yuko ari uyobora Uganda ni ukuvuga bo bari bazi ko asa n'ugiye kuba yayobora Uganda agasimbura se mu magambo yagize ati ndavuga amagambo yashyize ku rubuga rwa X ariyo yahoze ari Twitter ya mbere yaje kuvuga ati ndagira ngo mbamenyeshe ko ntazagaragara ku rupapuro rw'abiyamamaza mu mwaka w'1900 mutwihanganire yaravuze ati ndagira ngo mbamenyeshe ko ntazagaragara ku rupapuro rw'abiyamamaza mu mwaka w'2026 yakomeje agira ati Imana ishobora byose yansabye kwibanda ku gisirikare cye ndetse mbere ya byose rero nshyigikiye byuzuye Perezida Museveni mu matora ataha yaje no gukura inzira ku murima abasivili bisa naho yari arimo abwira abamuzi barimo Robert Chagulanyi cyangwa n'umugabo uzwi ku izina rya Bob Wine ni umugabo ukunze kugaragara mu bikorwa bya politiki ya Uganda ariko akagaragara nk'umupoza
iminsi ishize bwo mwaje kubona bitangazwa ngo Bobi Wine yarashwe, yarashwe akaguru. Murabyibuka, murabyibuka. Ikindi gihe Bobi Wine akaba yateraniye ahantu bakamwirukana n'abantu bamuyobotse. Ni umugabo nawe umaze igihe kinini mu bikorwa bitandukanye bya Uganda, muri politiki cyane ko atumvikana na perezida. Nimwe na rimwe agiye anyuzamo agaterana amagambo n'uyu mu generali General Muhoozi Kainerugaba rwose, bikaba birebire cyane hariya muri Uganda. Robert Chaguranyi rero uyu nguyu uzwi nka Bobi Wine, n'abandi bifuza impinduka muri Uganda cyangwa muri politiki ya Uganda, General Muhoozi Kainerugaba yabakuriye inzira ku murima rwose. Yarabwira ati ntabwo inzego z'umutekano zizabyemera, umuyobozi uzakurikiraho azaba ari umusirikare cyangwa umupolisi. Aha yaje rwose no gusobanura ko batatuma Uganda isenyuka burundu, igomba kwiyubaka ahubwo. Igomba kwiyubaka haba muri ibi ngibi bya gisirikare n'ibindi bitandukanye. Ahubwo bitabaye ibyo ngibyo gusa byo kwiyubaka cyangwa byo kubaka n'igisirikare cyabo, bakaba banatabara n'amahanga. Ubwo hano yavugaga ibihugu birimo nka Sudani y'Epfo, Somalia ndetse n'ibindi bitandukanye. Yego. Mu bibazo bigenda bigaragara muri Uganda nanone, adaciye ku ruhande yahise ahagasopo abatabyumva kimwe nawe. Ni ukuvuga abandi bawupoza, abandi bavuga ngo ariko ngo gutya Uganda iyobowe gutya, demokarasi n'ibindi bitandukanye. Aha rero yaje guha agasopo abo bantu, ababwira ko kuba atabyumva kimwe uko Uganda iyoborwa ibyo bitabareba, kuko Uganda ibohorwa abategetsi babafasha. Tugarutse ku mateka, bigaragara ko Yoweri Kaguta Museveni yarwanye imyaka byibuze 16 kugira ngo ayobore iki gihugu cya Uganda. Iyo usomye neza amateka, ntabwo undi Museveni washakaga kuyobora Uganda. Yashinze ino mitwe, ni imitwe igera muri ibiri, ariko nyine wo tuzi cyane n'uyu ngo wa NRA, National Resistance Army. Uno mutwe rero warwanyaga ubutegetsi bubi, ariko abo yagendaga ashyiraho kenshi na kenshi nabo ntabwo bigeraga bo abaperezida baganisha igihugu ahantu heza. N'ubundi nubwo igihugu cyari gifite ubwigenge, ariko bari bafite ibibazo byinshi cyane, bari bafite ibibazo byinshi cyane. Rero akarwana yashyiraho nk'umuperezida runaka akabona, cyangwa yamushyigikira akabona ntakigenda cye, akabona imbaraga nkeya. Nibyo byaje gutuma rero Yoweri Kaguta Museveni afata umwanzuro ajya ku butegetsi, aho yanamaze n'igihe kinini. Niba nibuka neza yamaze imyaka 10 ari ku butegetsi, ariko nta matora araba. Yitwa perezida ariko nta matora araba. Ubwo bisobanuye iki rero? Bisobanuye ko Museveni byibuza mfashe imyaka 16 gateranyaho 38 amaze arwana muri iki gihugu cya Uganda. Ngo ni 16 yo kurwana, akongera imyaka 38, imyaka igera muri 54 gutyo. Yego, imyaka nka 54 ayobora muri iki, ari muri politiki y'iki gihugu cya Uganda. Imyaka 54 ni imyaka myinshi cyane.
Iyi rero ni one of the norm nkuko bamenyereye rwose ngira nabibabwiye nabibwiye ni James Kabanda na ikiganiro cyo kirakomeza ikindi twagusaba ni uko wakora subscribe like share na comment rwose buri butanze umusanzu ubundi tukajya tubana umunsi ku wundi Imana ibarinde.